Okay, turagarutse rero nk'uko nabibemereye ngarutse ndi kumwe na Karera. Karera baramutse. Amakuru y'iminsi meze bon fresh sana sana nange meze neza nabonye wagatangiye yimeze neza nange bameze neza ibana yimeze neza nange bameze nange rero meze neza niko nizere ko nabo meze neza ndetse nabo mwazindukanye yes yes nabonye hari hari akaweza kameze kagashaka gushuka abantu nani mugoroba kintu ari ukuntu wagira ngo ari ukuntu yani ya minsi ariko nabwiye cyo musubiza amerwe mwisaho uyu munsi izuba raza gucana iyo mpamvu ubona nange nabyutse niyambarije wifubitse shoko wagira ngo se ntabwo turi gukorera Kigali ni Kigali ariko haramutse asa nk'akonje nani mugoroba haraye hasa nk'akonje kuntu ariko harimo akantu k'akayaga ntabwo ibyo twabitinda rero uretse ko akavura kaguye twagasamira heri twagahobera hakomeye twahobeye amamoto kuko hari akantu hakavumbi rwose ukuntu karimo karazamuka amazuru ariko ntabyo nyine ahantu amezi ageze ni igihe cy'izuba ntabwo twabitindaho cyane shimi imana yabanye natwe umuntu ageje cyane ntagacurane wangu nuko wivugira yumbaza niwa ngo ngeze hano ntagacurane imana ifashe akazi kacu niba ari akazi kabi kazirana n'ikintu bita igicurane ikintu bita inkorora ibaza urwaye inkorora uraza ukore hano isaha yose utavuye buri yero noho mu kiganiro bisa nkaho haba bimbyaga kandi urabona abantu bajya batubona dukora bakaduseka ntabwo bazi ntambaro uba warwaye imvune z'akazi ubwo rero nizere ko abantu bameze neza badukurikiye impande n'impande bari mu Rwanda cyangwa se no hanze y'igihugu kugeza amagingo ntabwo ibihugu 20 ahubwo birarengana 30 irenga 30 ni icyo bita konkete cyangwa se kwagura turimo turagura rero tujya hirya no hino hatandukanye uyu munsi turaganira ku ingingo igira iti uyu munsi ingingo tugiye kuganiraho ishobora kuba nta handi hano yigeze iganirwaho kuri televiziyo ntabwo byoroshye iyi nange rwose nikubwira wabona birashoboka ko hari ahandi hantu hahandi hantu yigeze iganirwaho ku bitangaza ko abantu babiganira mu dutsinda ariko se kuki tutabivana mu matsinda tukabizana hano kuri televiziyo serivisi nyinshi zagiye zifunguka serivisi bwo duhere inyuma gato ibikorwa byose birafunze yego agiye gukora serivisi za ngombwa icyo gihe harimo ubuvuzi harimo abantu bacuruza kujya abantu babona uko bajya guhaha harimo amabanki kujya abantu babona uko bakuraho udufaranga twaba ariko izindi zose zari zifunze total lockdown nuvuga ngo abari hafunguye naho na alimentation amabutike ari ku masoko yarafunze sibyo yari total lockdown iza ku uyu bundi niyo bita total lockdown kabisa nyayo kuvuga ngo wenda ahandi araho service z'ubuganga gusa z'ubuganga kuko harimo abantu bari kugaragara barwaye nibyo kurya byonyine ubwo amafaranga bashyiramo ariko kugira ngo abantu babone amafaranga bitewe nuko twe tutarangira ku rwego rw'ikoranabuhanga cyane nk'ahandi ahandi ho by'amabanki bafunze abantu bose bafite uburyo bwo gukoresha ikarita uburyo bw'ikoranabuhanga ushobora gukura amafaranga kuri banki ukayashyira kuri telefone yawe ibyo akenshi nibyo babikora twe rero kubera ko no kwishyura wibereye mu rugo bakabikuzanira kuko ibyo bintu bitaratera imbere twebwe byasaga nk'aho lockdown yacu nuko yari iteye hanyuma iza kuvaho iva kuvaho bare ku bikorwa bimwe na bimwe ariko inubira cyane 50 ndakeka yego niyo abacuruza mu isoko neza ariko bakiye 50 bavuga ati abantu bajye mu masoko abantu bajye mu masoko hakoreye igice kimwe abacuruza izo nkweto musubire mu nkweto amabisi yongera agende ariko kujya mu ntara moto utubari insengero biracyageze iyo ngiyo abakoze ibyo bita partiel cyangwa se bafunguye igice kimwe ikindi gice gifunze sibyo icyo kivaho icyo kivaho haza ikindi gice nanone cyo kurekura ibindi bikorwa harimo moto n'ingendo zo mu ntara yego moto n'ingendo zo mu ntara nuvuga ngo ibamaze kurekura ibyo ngibyo hari ibindi bice byasigaye ubwo muri ibyo bice byasigaye tugiye gukoramo kamwe tukaganireho yego mu bice byasigaye harimo insengero ntabwo zemerewe harimo utubari ntabwo twemerewe ubwo tujyana n'utubyiniro utubari babyumve neza ntabwo ari kuba wajya hano ugasanga baracuruza inzoga ngo hitwa akabari oya turaza no kubiganiraho byinshi cyane hanyuma
mariage ntabwo yemewe ubuhemewe civile civile gusa civile nabwo abantu batatu bango mariage rije ntiyemewe yego bivuze ntabwo turi kuvuga ubwo turi kuvuga kubikorwa ko tujya kuri abantu batanga izo service are batanga service z'ama decoration batanga service imyenda unabaserivere ko umuntu ashaka yabashyiramo harabacuruza imyenda y'abageni yego nibindi bigiye bitandukanye harabavugira inka abantu bose biyumva muri icyo gice abantu bose muri ya gahunda ya liste y'imirimo mwamwashyize haramwashyizeho n'amafaranga nta no muri uko kuko arije burya civile ntibaje bagira uvango ngo bambaraga abageni ngo twabuze akazi kuko iyi service akenshi ntago ibiriho amafaranga sibyo hanyuma ibyo nabyo ikindi gice gishobora kuba kitakiri gukora no gushyingura mbo birakorwa uretse ko umuntu atabwa ya seremoni zo kuvuga ngo abantu bateranye cyane turamusize abantu bihangare n'ubundi gukaraba nyine uko bona ko nyine abantu bari nabatangariga nabatanga izo service nabona ko service zo gukarabya abantu urumva nabo bari mu gashomeri kuko abantu baza ari kenze bakahita wenda banigendera cyangwa se ntibabona amafaranga yakagombye kubona amashuri iyo ni mu kwezi kwa cyenda icyo kintu cyo murakize mwamaze kukimenyera uretse ko hari ikintu tuzaganira ku kintu cyanye n'amahoto ikore amahoto ikora cyangwa kwitandukanya ubundi yeka ko covid nivaho biriya bintu byitwa ngo ishuri ryigisha gutwaye imodoka ishuri bazarivana kugira ngo bave mu cyiciro uyaba mu cyiciro cy'amashuri kuko babigendeyemo bituma bafatwa kimwe kandi amashuri yose bagenda uwo mujyi nyega ko wenda bari kwiga uburyo bazahindura izina ikintu cyitwa ishuri bakakivana mu gihe hari abazava mu makoperative kuko bavuze bati koperative twaje gusanga tutazirimo hanyuma ubwo kandi twirengagije ibiri kubera mu karere ka Rusizi ndetse na Rubavu ni ikindi gice bitewe n'ingamba zo kwirinda COVID-19 ntabwo amakosa yanyu ntabwo igihugu cyose cyagombaga kujya kuyagirwaho ingaruka ngo mujye muri guca muri za panya mu ingendo zitemewe hanyuma ngo bafunge igihugu cyose bafashe gahunda yo gufunga iyo mijyi bimubanze mu feelinge namwe amakosa mwakoze nubwo byarangiye babaye bavuga bati muduhaye agahugu kacu ariko uwagiye akazana covid niwe wabahemukiye barizize hanyuma uyu munsi turagana ku bijyanye ngira ngo murabibona no muri scroll itanga mbuka turujyana ku bajyanye n'abatanga serivisi z'utubari yego serivisi z'utubari hari ba nyirakabari ndetse n'abakora mu kabari abo bantu kugeza amagingo ya ntabwo baremererwa gukora ahanini ikiganiro cyacu muraza kugiramo uruhare kuko ku bwacu twebwe bitazaba nka bimwe bya motari navuga nashyiragaho gahunda motari bati ntitubyumva neza ariko nyamara n'amotari mwaradutengushye twaravugiye ushyiraho dushyira tuganira n'abamotari batubwiye ibyo bifuza gukora binaza neza uko bari babyifuje ariko kugira ngo bigerweho ni uko twafashe impande zombi dufata impande z'amotari dufata ariko n'impande y'ubwirinzi bwa COVID-19 tukabihanganisha tukabikubita turebe niba hari ikiza kuvamo tubona hari ikivuyemo ku magingo yabo nimugoroba nimva uyu motari avuga ati ibi ntabwo tuzabishobora mw'abanyarwanda ngenda n'igitambaro ngenda n'umuti wa masike ngenda wabumvise rumva nana ngavuga se motari nta n'icyumwe bazi harababishoboye niba umvuta bishoboye ibyo bireke hanababikunze rwose amotari avuga uti ngewe ibimeze nk'uko bimeze nk'uko wabyara umwana utari wabiteganyije ariko ukamukunda ukamurera kugira ngo abamotari babahaye gahunda nziza yo kugira isuku wa mwanda babashinja hari ngira ngo mwajya mwabucikamo bamotari babaye baratuzo nizere ko mwatangiye akazi mutari kutwumva hanyuma turi kuri serivisi zijyanye n'abantu batanga serivisi z'utubari ndetse na ba nyirutubari ese birashoboka ko utubari twafungura ariko ubwirinzi bwa COVID-19 bakagumya kubahirizwa ese birashoboka ko utubari twafungura mu gihe mu mibare mishya turi kubona ntaturukamo abantu babanduriye mu kabari birashoboka ba nyirutubari niba igihe mumaze namwe n'ikinini ibyo byose mwaratekereje babata ariko ku buryo umuntu agutunguye tuvuga inama y'abaminisitiri irimo iraba nk'uko twice twabati inama y'abaminisitiri irimo iraba bahamagaye motari inama y'abaminisitiri irateranye iyobowe na nyakubahwa perezida wa repubulika baravuze bati batangiye kwiga ku buryo bashobora gusubiza utubari bashobora gufungura utubari icyo gihe ntabwo babaza nyiri uzajya gufata iyo serivisi ntabwo umuntu uzajya kugura inzoga ahubwo umuntu uje kugura inzoga icyo asanze iwawe nicyo yakira nk'uko haba hari icyapa cyanditseho ngo bijwe kunywera itabi hano mu kabari sibyo
rero kumwita mu ruhame ukabikurikiza akaba handitseho birabujijwe ko umwana utageje imyaka 18 injira mu kabari bikuberizwa ibyo bintu byose kuko yabihasanze arabikurikiza niyo mpamvu namwe niba hari amategeko mwashyiraho uwaza wese abagana yakurikiza atabishima akagenda ese baguhamagaye mu nama ministri bakaguhamagara bati ufite akabari ni ubuhe buryo wumva ushaka gufungura ariko akabari kawe ikandi ukarinda abantu COVID-19 0786685 indi negatifu yize 0786685 banyatubari ibyo bintu birashoboka sinzi niba hari n'ubutumwa batangiye kubona kuko ahanini ubutumwa ndi kubona ubwo buravuga bati nyamara mwatuvugira mu bishatse kuko ubwo mutubwire neza birakunda ikintu cyambere urabivuga hekyura ati ngira byawe ibintu byose waba uzi ibyo wabonye bivuga reka kumbwira ikintu kimwe ibi bintu ntabwo bizashoboka ntabwo byakunda well bifite gukunda bigitangira ariko nyuma yaho consequences zakurikira none se ati wari uzi neza yuko bashobora gufata abantu bati mugume mu rugo ukwezi kose kubashyira nta n'umwe usohotse nta ntambara abaye uzi ko nta kintu uri buhure nacyo kikakurya ntibyashobotse byarashobotse biranatugora pe turacyana bidukora ku bungu muri bisi ndeka nkubwire impamvu ari giye bicara muri bisi ukarebye bati no bisi rizura ryare ukibuka yuko abagenda baba bari aho hose uri kubona nta muntu ugiye kwicara nyine reka nkubwire impamvu ngiye mvuze yuko bira ibintu bishobora biri doable birashoboka kubikora ariko bishobora gutera ingaruka impamvu mbivuga ni iyi yego nkuko duhaye types za lockdown twanyuzemo kugera ubu ngubu abantu bidegembye abagenda nta kibazo ariko bakirinda bakanatahana kare wibuke mbere y'itariki enye z'ukwezi kwa gatanu mbere yuko tutangira kugenda bashyiraho rusorongo abantu bose bari mu rugo n'imibare wari yabonaga kuntu yari imeze nyuma y'itariki enye z'ukwa gatanu dusubiye mu mirimo narakubwiye nti tuzahure nyuma y'ukwezi urebe imibare abarusizi bagiye ryari hanyuma turi kuri icyo ngicyo tugiye ku mibare ese aho imibare yose wumvise uri kumva muri no minsi hari abanyakigali uri kumvamo nta banyakigali hari abantu uri kumva ati hari umuntu wagaragaye hano mu mujyi downtown nta banyakigali barimo ntituzafungura ntituzafungura ikigali gusa ngo tureke ahandi nyine nibyo ubwo ndi kugura urugero hari abumvise muhanga harumvise zahuye urumandi kukumvisha yuko ari iby'abanyarusizi bakoze uyu munsi turi twagombye kuba dufite imibare zero iyo abanyarusizi bakurikiza amabwiriza sibyo ntibayakurikije ahari n'ibigirwamo n'inzego z'ibanze reka twitabe telefone twumve bitiye naro halo bitiye nalo ngira ngo yagiye itwavuga rero ngiyewe ukuntu mbyumva ni ukuvuga ngo bazafungura akabari terms and conditions cyangwa se amategeko n'amabwiriza bizakurikizwa ariko umwana w'umuntu karera umwana w'umuntu ntago azagera gute ntago azabikurikiza ku munsi wa mbere bafunguye abamotari icyabe barakibonye bitiye nalo halo wi bitiye nalo urazamura ijwi kugira ngo twumvikane yego uri inde uherereye he yego Claude none muzakora iki umunsi bafunguye utubari kugira ngo muturinde COVID-19 gute tubwire kwirinda ni kimwe no kubikora ni ikindi uzirinda gute yagiye abati nkuko n'abamotari ibagize gute reka abamotari babwiye kwambara kasike ntabwo umunyakabara azambara kasike nkuko motari yavuze ngo sinzagenda ntafite none se rati reka hari ibikorwa byagiye bisubukurwa bimwe na bimwe ukibaza ejo nibwo nabonye ngo se ku motari
kumotara abahekeranye n'umugenzi kuki amahoto ikoreye batayemera kandi umwarimu nuwa bari kwigisha abanatandukanye ariko ndimo waracunze uzarebe inyuma bari abantu bari inyuma baba bashoreranye sitani bajye babava ubwo rero ngira ngo wakomeza nanjye nkaza nkubwira ingingo zawe kabadori tabe uyu muntu allo bitienne hello hello wi oui. Hi, hello. Hello. Yego. Moise. Yego Moise, bimeze bite Rusizi? Aho wi Rusizi bimeze bite? Sawani kuma mu nzu. Eh. Mhm, gitekerezo cyawe. Ngomba kwafungura ubari. Mhm. Ako nta muntu urambira uburyo mukabari bazirinda. Mu buryo mwakurindamo nubuhe? Azinwa mwambaye dupfukamunwa bigakunda. Yagiye muyize. Ndashaka umuntu ambwire leta nkuko motari yambwiye ati umuti w'intoki akambwira gatambaro ko muri kasike cyangwa se umuti wo muri kasike wende cya distance cyo ntago turi bugire kuko twaje gusanga nta mitebe mu hagati ya motari no watwaye. Ariko ndashaka no munyakabari nawe avuge. Uburyo azabigira batubwira uburyo muzirinda ni gute muzirinda indwara ya COVID-19 imibare igaragaye umunsi ku munsi ntizi turuka ntizazamurwe na Allo Vitienne Allo Oui Rafungo yazo Uri nduherereye he Nyagatare Witwa Nyagatare cyangwa uri Nyagatare Uti ino rero bafungura utubari Uwiki ati nubundi baranwa ufite service yatwa cyangwa nuko uri umugenzi uza nayo fite ariko ntabwo nubundi bikora nubundi bafungura nubundi mutu iyo ugiye ahantu hatandukanye usanga abantu bicayemo baranwa okay okay urakoze cyane ati nubundi bari iyo cyo cyo turakigenderaho kabisa ati nubundi bari reka nkubwire icyo kintu cyo nanjye ngiye kukubwira utubari dusa nkaho turi ntituri gukora byemera amategeko ntituri kugeza ariko turimo turakora utubari turimo turakora umuntu yafashe butika kubitamo ibintu hariya ariko hafa aho abantu baranwa umuntu yicaye harimo aranwa umuntu yicaye hari arimo aranwa bashyizemo iyo metero ariko bari kwinywera barimo baranwa barimo baraganira nkuko tubwe nicaye hano undicaye twaganira kandi tukanywa icupa ryacu sibyo banyirutse ndi kubona ubutumwa bwinshi ushobora kuba utubari rero reka nkubwire impamvu zimwe mu mpamvu ubwo turagendera ku bikorwa n'ubundi byagiye binafungura turagendera ku bikorwa bya bifungura abantu babihanganye gato tugira ikintu tuvugaho turagenda ku bikorwa byafungwa mu bikorwa byafungwa harimo amasalo de coiffure salo de coiffure umuntu ugukorera cyangwa se ugutunganya abakuri hejuru mwamwegeranye ku buryo bushoboka barafunguye abamotarije ubundi barafunguye nta kibazo sibyo amaresitora yarafunguye muri resitora yarafunguye resitora zirakora resitora resitora intebe abarimo intebe nk'izajya n'ubundi mu kabari sibyo resitora zarafunguye zirimo zirakora yego bisanzwe amahoteli arimo arakora utubari rero bangira utubari ni naho bahera basaba yuko no bakomorerwa hanyuma ibyo basabye izo nzego zose nabo bakabibasaba uri kumva ibyo basabye utubari hari abantu bafite akabari kanini cyane bashobora no gushyiraho metero ebyiri sibyo kuko inguni zose z'akabari ntabwo abantu babuzuyemo urabizi neza utubari twose ntabwo ari ahubwo ikintu kinababaje ni uko abantu bafite utubari tunini bashobora no kuba barashyira babona n'uburyo bwo gutandukanya abantu sibyo aribo bafunze ahubwo bamwe bafite utuntu duto tw'utubutike aribo bicazamo abantu aho udashobora no kubashyiramo meza nuvuga ngo hamwe n'umuguzi umukiriya n'ugira babanegeranye abafite utubari dutoya bo bari nuko bantu kwizirika y'igisasu bo baravuze bati uzajya wegerana na mugenzi wawe nk'uje guhaha ibirayi n'ibitunguru uri somo ugende ariko abafite utubari tunini cyangwa se amaresitora manini bagashyizemo n'utubari bo nta kintu bigeze ntabwo bigeze ni ibintu bafunguye nuvuga ngo iki kiganiro ntabwo kigamije gufunguza direct utubari cyangwa se gukuraho ubwinzi bwa COVID-19 kigamije kurebera hamwe ese ba nyirutubari bo bashobora gufungura kandi ubwirinzi bwa COVID-19 bukagumaho bugakomeza eri kumva kuko
kuva mu kwezi kwa gatatu ntago bari gukora oya bafite imiryango sibyo bafite ubwo no kureba ntago ari ngombwa ngo abantu bahindure business ntago ari ngombwa abantu bose bahindure business mu gihe utubare tuve nayo ni business nimwe mu business nayo injizaga igihugu ibrarirwa iracenga inzoga score ziracenga inzoga ntabwo nzamaje ariko ziracenga inzoga sibyo bivuga ngo zirakonsumira nuvuga ngo banyirutse bafite utubare tune ahantu hanini ese mubona bishukunda kugitcyane kabona ngiye bijyana kunda byashoboka byakunda ashize ubwo bwirinzi bagashyirwa amasaha yo gutaha nubundi usanzwe ateze umutekano muke mu kabari nubundi baba bafite umuntu buri kabari kaba gafite umu bouncer cyangwa iki ubwo ko nakandi nundi muntu umushome nawe ugarutse mu kazi ushobora kuba yacunga ibyo bintu byose umuntu ushaka kurenga ku mabwiriza abantu bashaka guhaguruka bakabyina wende muziki banawe kureho yego nta muntu uzahaguruka ngo abyine abyine umuyaga nganga abyine wenyine n'umuntu uzagerageza gukora ibyo bintu uwo muntu ushinzwe umutekano icyo ashinzwe niba abantu ubona batangiye kurengera bima inzoga tugenda ahantu henshi mu makaritsi tugasanga abantu badabagiye yego badabagiye rimwe na rimwe ari usanga muri inzego n'iyi usanga muri inzego z'umutekano badasubitira bwo yewe na kumana cyane umuntu batabuni bakobwa ngiye kurwana afite icupa mu arabizi ashinzwe umutekano ni nijoro so utubare rero ku giti cyanjye ntabwo ndi kuvugira abatujyamo ndavugira abadukoramo kuva mu kwezi kwa gatatu badafite akazi hari abantu babiri nyiri business nawo n'abakozi yakoreshaga abaseriveri bamucoma umuntu ushaka gukubitamo icyo gihe ari umuntu akaza kira ka brushette ke konyeze kukabara agasanga karafunguye cyangwa agafata teka we akakajyana agafata teka bakafungura ariko ubu ngubu ntawayibona kuko karafunze ibyo bintu byose ni ibintu ni serivisi zishobora kuba zafungura kandi ubwirinzi bwa covid 19 bukaguma hano ngiye ndasaba iki ni iki nsaba inzego zibishinzwe kuko ntabwo ari twe dushinzwe gufungura dushinzwe kuba twagana ku bintu tukaraza se birashoboka nyuma yuko ntabuciye mu jambo ni nyuma yuko abantu bavuze bati erega nibundi byo hoteli zikora natwe nibyo twakora nubwo ngo abantu n'abantu bacha batangiye utubare tukiza hoteli hoteli ngo hari hoteli ifite icyo bita resto bar ifite restaurant ikagira na bar ese bar za kugasanga kuri bar iri gukora ariko wa muntu ufite akabari hasi we ntabwo ari gukora so uyu munsi dukeneye ibitekerezo byanyu mutubwire uburyo mushobora gukoresha kugira ngo ubwirinzi bugume ngo telefone ntabwo byoroshye aha ngaha karibu cyo tubwire ngo yo allo btn hello okay nago ari buze kuza kuskumva biciye mu telefone afite na televiziyo nibiri bushoke ngira ngo rero iri nadufashije ku murongo wa telefone rimba hari umuntu yamutwoherereza mu gihe ndimo ndabona abantu baze no guca ku rukuta rwacu rwa Facebook ndetse na Twitter ni BTN TV Rwanda urebe igitekerezo twashyizeho hanyuma tuganire hello BTN okay kana kiri nuwa hano hafi allo wi oui. Kamanze mvuga rero allo allo yego ko tutakumva neza yego turakumva Yego igitekerezo cyawe. Allo? Yego. Oye ufite serivisi y'akabari? Yego. Urakoze cyane. Urabona hari izindi serivisi zafunguye. Ubona hari serivisi zindi zafunguye ku buryo mwakora kimwe nkazo. Allo? Yego. Nizo butike ziba zikora? Urakoze cyane.
Urakoze cyane, urakoze cyane. Ngira ngo niho bahera. Sibyo bitaba telefone twa. Nawe cyatubwira, arakubwira ati natwe bazatubarira intebe nko kuba bari abandi. Allo BTN. Allo. Oui. Naramutse. Yego Eric. Rike. Yagis. Rike haradahari. Aragaruka cyangwa se utwerereze igitekerezo kuri message. Aravuga ati uyu mugenzi wacu w'inyamirambo aravuze ati twakwirinda rwose uko babishaka cyangwa se uko babyifuza. Restora bababariye intebe bababwira umubare w'abaragomba kwakira natwe batubarira ndetse natwe dutanga serivisi tukambara udupfukamunwa. Ukuvuga ngo ni mu kabari bo ntago njya mu kabari cyane kujya mbibona. Fani y'akabari ni kwa kunda abantu baba babisikana banyurana mu banyura. Erega reka hari ibintu tugomba kwibagirwa sibyo? Nyine nicyo nashaka kukubwira. Niba babarira nabo bazigomwa rya bisikana wa wundi uvuga ati mpereza mbe mpagaze kuri barco wa wundi uvuga ati mpereza mbe ngiye mu nguni wa wundi uri kureba umupira ubwo bazaba ari abo nimba ari veni aribo wakira uvuze ikintu cy'umupira champion azagarutse dukeneye no kubona ahantu turebera umupira reka ushobora kugenda ukicara wenyine njye hari igihe najyaga ndeba n'umupira nicaye ahantu mu kabari njyenyine nta n'abandi bandi barimo urumva serivisi iri gutangwa abantu bakagenda hazi umwe umwe mushobora no kwicara muri ubwo buryo rwose bigakunda ubu ngubu kubera covid n'ukuntu abantu wenda baba bakumburanye na shampiyona nabo ubwo baba bayikumbuye si impamya yuko bon birashoboka ariko nakubwiye umwana w'umwe reka nkubwire ati farinyero njye nakubwiye umunsi naje nje sibyo nta kibazo ukuntu bimeze serivisi z'akabari mbona zishobora gukomorerwa zishobora gukomorerwa gute ntago nabihakanye ikintu cya mbere cyo mperaho ikintu cya mbere cyo mperaho ikintu cya mbere mperaho nuko hari serivisi zafunguye zisanzwe zicuruza ibindi bintu ariko abantu zahageze utubari urumva hirya hari akabari gafunze hirya hari akabutike gafunguye gacucitsemo abantu barimo baranywa inzoga yego mu buryo bw'ubwirinzi buri ku kigero cya hafi ya ntacyo ubwo ni munsi ya zero nyine sibyo hari akabari hariya bishoboka ko abantu bari muri ako kabutike gasanzwe gacuruza ibindi bintu ubafashe ukabicaza hariya bashobora kunywa inzoga yabo neza kandi birinze badacucikanye ubwirinzi buri hejuru ya 60% yego ubwo ibindi byagirwamo uruhare nabo nabo ngabo nyine banyiraga sibyo ubwo urumva ibyo bintu icyo kintu cya mbere nicyo mperaho hari utubutike turi hariya dufunguye ducucitsemo abantu hirya hari akabari gafunze washyiramo abantu ibintu bikagenda neza cyane sibyo icyo ni icya mbere ukwezi uko ukwezi kubaye ukwa gatatu ba nyirutubari n'abadukoramo bafunze ntiturongera kumva ngo habayeho inkunga ihabwa abantu batari gukora tubiheruka muri lockdown tato lockdown exactly ubwo byatangwa niyo biri no gutangwa mu ibanga simbizi ariko inzego zibishinzwe zagombye kujya zibitangariza abanyarwanda kugira ngo ataza no kuba hatavamo n'ubwo buriganya twagiye kubona tubona bemo n'uburiganya sibyo icyo kintu kuba abantu ubu nta mibereho bafite kumara amezi atatu cyane cyane reba abaseriveri abo ba nyirutubari hari ibintu byinshi ibikorwa byabo bari bafitemo sitoke bafitemo inzoga abenshi bafitemo imyenda bagiye bahangikije byinshi cyane bamwe barakodesha sibyo bamwe baracyafite ayo mazu bakodesha bamwe baracyishyura imisoro bamwe bishyuye n'imisoro y'ibintu batigeze bacuruza ibyo bintu byose bakeneye kugaruka mu kazi ese ni gute bashobora kugaruka mu kazi ibintu bikagenda neza njyewe mbona birashoboka bafite ahantu hanini bashobora kuvuga ati niba akabari kajyagamo abantu hari igihe akabari ugeramo ukabona akabari kuzuye icyo kintu cyo kibanza gicika abantu baracyibagirwa niba winjiye mu kabari niba nyirakabari avuga ati mfite abakiriya banaba nta wundi ushobora nishyira mu ndi ese koko azandikaho closing ngo turifuze nyine aho niho bizabera nk'uko mu isoko tugenda tukagenzura ese mu isoko harimo abantu 50 koko ese iyo muri bisi koko harimo ba bantu bagenwe ese motari yambitse umuntu kuko n'ubundi n'ahandi nabyo birahari
Harumotari twara umuntu atambaye agatambaro. Hari abantu muri bisi ugira gutyo ukabona ashobora kuvuga gufata kiramo hari umuntu uvira imbere. Sibyo? Uviramo imbere. Eh, hari umuntu mwiso kugira gutya, hari umuntu mu butika nyine usangamo abantu bari gucuruza. Muri hoteli hari igi usanga barengeje amasaha. Hari igi usanga umuntu yarengeje amasaha. Ibyo bintu byose amabwiriza arengwaho. Hari umuntu ugenda atambaye agapfukamunwa. Hari umuntu injira anadakarabye. Ayo mabwiriza yose abantu barengaho. No mukabari birashoboka rero nta gitangaza kuko nahandi barabikora. Ariko hanyuma ahubwo hakajya hibyo. Yicire ko nubundi bazagenda ibihano biraharura byemera ndabyemera ese bira bihano ubona bihagije kugira ngo abantu be bavuga tuti ibana aho gukora iki kintu aho kugira ngo nyuranye aho kunyamfata ibihano reka muri kiza amabwiriza gusa bizaba bigoye ni serivisi ibintu byose na amabwiriza cyane none se gutwara umuntu yanyoye biremewe oya none se ntabwo abantu batwara abanyoye cyane iruvuga ngo ibintu byose amabwiriza bayarengaho ntabwo rero uzafata ngo kuko ari umuntu umwe ushobora kurenga ku kintu kimwe kugira ngo ntube wagira gute wafata ingamba bashyira ingamba bashyireho n'ibihano mwana nyirakabari nibasanga none se muri iki gihe ntatubare twafunguye hii turahari ntatubare twafungwe ntago uzu umuntu wakurikiye agenda akurikira gahumuro kwa brochette se yego none se nta muntu ejuze waguye mu kabari yego ejo hari umuntu mu karere ka Ruhango waguye mu kabari arapfa mu kabari akabari utubari turafunze umuntu aguye mu kabari amabwiriza yo kuyerengaho bayarengaho sibyo ahubwo bashyiraho uburyo bwiza n'uburyo bwo kubakontrola ngo umenye ngo amabwiriza naye inzego z'ibanze zireke kureberera zireke kwicara zireberera zifatanye gukurikiza amabwiriza inzego z'ibanze impamvu tuvuga inzego z'ibanze ni uko ahantu hose zirahari noneho baca muri humye cyangwa se inzego z'ibanze zirebera reka nk'ejo bundi ku cyumweru cyangwa kwambe ku cyumweru Musanze still abantu 50 none se abantu ntabwo bari gusenga bakajya gusenga abantu ntabwo bari gusenga ntabwo uzi umupadiri wasezeranyije abantu se mu karere ka Nyamagabe ngira ngo ibyo bintu amabwiriza bayarengaho sibyo rero ntabwo bivuze yuko kuba mukabiri bashobora kurenza abantu n'ahandi barabarenza mu butike itegeko rivuga gute kwinjira muri butike ushyiragaho metero ntabwo usanga abantu buzuye muri butike se amabwiriza bayarengaho no gukazwa tukongera gusinya inyuma bakareba ba bantu ubu nibadohotse ku nshingano yego abantu baradohotse ubona nko kuri botike hagati ya santimetero 50 n'izindi 50 bashyizemo ngo ni metero ubu nuko tugize amahirwe nuko tugize amahirwe imvura igahosha muri gare byabaga bimeze bite imvura kwagabona ko bahoberanaga umuntu yarage ni gute ushaka kujya muri gare imvura iraguye ugiye guhagarara muri metero ya wenyine hari ahantu wasakaye hari nasakaye hari umuntu uri imbere yawe ufite umutaka ntabwo bishoboka urumva reka nubwiye icyo abwira ntabwo biri buze koroha kare ntabwo biri buze koroha kubera ko abantu barushaka cyane alo btn Oui. Turakumva. Ubona bakaba aciyeho uye ati mwaramutse mutubarire mutubarize abanyunzi bameze nabi abanyunzi ejo mwaravugiye iyi message nizere ko ari yeje yari yamukanya ngo abanyunzi bagiye kuducika abagore bagiye kuducika kubera ubukene ibi ni vedast uhereye mu karere ka Rwamagana Rwamagana twabakoreye ubuvugizi n'ejo twabagarutse twanifashije inkuru yanyu y'i Rwamagana ubona bagenda twabigarutseho cyane uyu muntu ngo telefone icyo nzi cyaravuga ibyanjye nakabari alo btn Yewe. Ego. Alo. Oui, mwaramutse neza. Hello. Oui. Nukuvuga ngo? Hello. Niba ari ikibazo cya network ntabwo turi kumva igitekerezo cyawe neza kandi turagikeneye birongeye biracika ayi nka dati umuntu koko urono wongere uhamagare mu kanya cyangwa se wohereze ubutumwa ubwo ndisiri ko ndi bubone ubwo turi kurebera hamwe mu gihe gahunda inama minsi azongera guterana iziga kutubara ariko yashyizeho n'ingamba izi ngamba zigenda gutya alo btn Gabanya televiziyo. Oui. Ni neza. Eh. Trakumva. Du igitekerezo cyawe ni BTN TV uhamagaye. Burya yagiye mu kanyara tweza ubutumwa uyu ati mwiriwe muzadukorera ubuvugizi hano ku biro bikuru by'igahini naje
yaje kwivuza hageze saa 5 za mu gitondo saa 11 yinjanye n'utubari turashaka abantu batanga service mu tubari ndetse n'abanyirutubari muduhe ibitekerezo bw'uburyo alo mwaramutse neza neza turakumva alo mwaramutse neza yego teo nereye mu gitara mutaba yeye ndiba mbona yanye n'utwari bajaje rwoje bakuvuganira bakomeza turi kubavuganira ahubwo tubwira uburyo babafunguriye ni buhe buryo mwakoresha kugira ngo murinde abantu covid 19 ukuntu twasa n'abakora ukuntu twakoresha urabona buriya ukuntu ducuruza ukuntu tubari two mu cyaro dukora dutandukanye n'utwari two mu mujyi yego ariko nabo harije bafite ahantu hanini hahagije nibyo ari kuvuga Mucyaro muri mu ntankwe Niyo washije kurenga 10 muri ba bandi 10 bose ko babakeneye ya service mutanga ahubwo ijya gushobora kutabaza hagaze gutanga abashije Ubu natwe tukaba turushaho kugira ngo kamba bafata ko kuba tumenya ngo uyu muntu akeneye service wanjye ni iki ese yaje byari kwacha mwakira gute Yego. Yego. No no natwe katufasha kuko ari mu rutanda ufite nka kutike akodesha wenda kitemo na kazi kamwe wenda ka ko gucuruza bikaba ngumba ko na yakika ikinga kubera kwa kazi kamwe ko nyereka mu buryo bucuruza ibindi. Yego. Kandi kuko kuramo na kuko kuramo ka kazi kuramo n'ubundi ni ko kugabanya ubucuruzi byacuruza na kuko n'ubundi mu cyaro sa mu mutiyo mu 1500 mu mutiyo mu 1500 Anije ari kusanga muri yo butika ahubwo abantu bicemo binkwera nta kibazo bitewe nda kwa naziranye n'ubuyobozi hanyuma baramutse babafunguriye tubwire ibintu mushobora gukora kugira ngo murinde abantu covid 19 twagiye yego ufite ahantu wakira abantu baje kunywa inzoga Yego turakumva. Yego, cyambere. Yego. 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 Yego.
Yego. Hanyuma kububirenzeho kubabirenzeho kurenze kuri ibyo bintu wenda bya bituvuge ko ari byo bishyizweho nk'ingamba. Urimva ibihano ari ngombwa? Yego. Yego. Niba umuntu yarize ku mahame y'abantu bakaza bakicara nta karagira ukarabi hari nta masaha hari nta umuntu yarice amande ngomba ari ibintu bitaba kuko mu by'ukuri hari ibintu byinshi. Urakoze cyane rwose. Arakoze cyane rero tumushimire. Reka tumushimire avuze n'umuntu ufite akabari mu izina ry'abandi ibi ngingo afite avuze nanjye numva zishuka. Ratifa turi kugana ku musozo. Dore ngiye icyo numva. Ndebe mu butumwa niba nta muntu ndi butaha njyana ubutumwa bwe. Akabari. Ehe. Okay. Wa mugana ubutumwa bwose mwiriwe neza. Okay. Ndimo ndabona ubutumwa ubumwe dorimo kumbwira ngo ndebe. Okay, twebwe hano iwacu hakora akabari imwe ku message zifatanye senje mbasha kudusoma kuko ntago ndeba neza. Abanyonzi baragarutse. Okay, message rero z'utubari ngira ngo nawe nazisomye. Inyinshi ni igisaba ubuvugizi ariko nkuko nubundi uri kubivuga batwemerere twe ntabwo dufungura utubari. Ntituri ni muri iyo nama y'abaminisitiri twe tugeza igitekerezo cy'abaturage. Ibitekerezo turanaza kubitanga uko byakabaye aho bigomba kugera. Ni ukuvuga ngo twe ntidufungura ariko muratumeze mutubwire njye niba ndi n'ukuvugira ndajyana izihe ngingo. Uyabivuze neza aravuga ati ingingo ziturengera. Uyu muntu uzarenga aho ntacyo nzamufasha ku buryo minisitiri cyangwa premier minisitiri nambaza ikibazo karera uri kuvugira abo bantu urabazi ubwoko bwabo urabuze mwamutse. Yego. Ni hatari. Murakoze cyane. Murakoze. Yego. Ya watubwira urabona cyane cyane abafotografi cyangwa abakameramani muri rusange bafotora amashusho. Yego. Kandi nk'iyo ngiyo ubona ko nta kimwe gikorwa na TV bari abacuru batanu ariko iyo tuvuze serivisi zigifunze namwe turabibuka. Yes, ubwo tuzanya tubageraho ko nk'ibi ngibi turabifata tukabishyikiriza inzego zibishinzwe ubwo zihita zibyibuka ibyo ari byo byose. Murakoze cyane. Fotografe ndumva message yari yanciye mu jisho. Gusa icyo namwibutsa fotografe nuko umunsi pati yakomorewe uzajyana nayo. Ya. Ngira ngo rero ratifata amasaha nayo ntabwo ari kudukundira nuko tunareba niba tunakira cyangwa dukomeza. Ngira ngo ikintu dusitugana ku musozi ikintu umuntu yavuga birashoboka ko utubari twafunguwe ku giti cyanjye. Mu gihe dufunguwe hakajyaho ingamba izo ngamba zirenzeho agahanwa.
abakagira amasaha yo gufungira cyane cyane ko yo gufungura abantu ntago bateje ikibazo amasaha yo gufungira akajya hakabazwe buri kakaba gafunze mbere y'akabara akabari zakandagira ukarabe ndetse n'imiti ifasha kwirinda indwara ya COVID-19 umuntu ugayidinga abantu kuko twaje gusanga ndetse n'uwo muntu ugayidinga cyangwa sushira kuko ko nakazi kare n'undi muntu ubonye akazi n'undi muntu ubonye akazi ugenda kare uburyo abantu bicaramo niba abantu bashaka kuba bicucika mu kabutike gacuruza inyanya n'intoryi bari kunywa byeri bambaye kamara ari ahantu hatoya cyane ni gute umuntu ufite ahantu hanini atashyiramo abantu be niba hajyaga abantu 50 agashyira abantu 15 n'amafaranga yinjiye n'abantu bakaka icyo kurya bakora komande wari uzi ko muri bisi y'abantu 30 azanye n'amacyana nkuko muri bisi atishyiramo abantu bose nkuko ya bisi atwaga abantu 80 ibuzuranye taruzi ko uyu munsi yatwara abantu batanahagaze umwe adashaka no gusuhuza undi ibyo bintu birashoboka nkuko babikoze babikore no kutubare hanyuma ubuzima bukomeze ibyo birarinda abantu benshi birarinda ejo twaberetse umuntu wibyagahene ibyo byose naho biva abantu baragenda bategana bavuga bati tuzahabiba nabuzi twebwaho kugira tubura kazi tuzakoresha izindi imbaraga dukora ibindi bintu ibyo byose rero tugendeye kugihamaze nabo hari ibyo bize hari ibyo bizinyeka kwa kizo akizweho amabwiriza nyeka ko bayakurikiza ngayo nguko ubutumwa mugumye mu bwohereze yabo uyu munsi cyangwa se ku munsi tugumya tuzabusoma rwose reka rero ducubikira aha ngaha insanganyamatsiko ikiganiro bitere mone cyo kirakomeza